Kandi ikintu wankoreye se ugira ngo sinarigenzeho nka gatatu, ntabwo nayijyanye nka kabiri. Yarabiguze arabibica. Najyanye na kabiri. Ndibuka nza kukureba mvuye ku kazi, ndavuga njye kwemeza umwana na igare, urumva? Narababaye, oh my God. Ngezeho urababara, ndavuga ati: "Ah, ni ukubera icyo ababaye." Ndibuka igihe, wenda natanga urugero kugira bize koroha. Yego. Ndibuka igihe waba, ni kera ariko hashize imyaka myinshi cyane. Nyinshi se umaze ingahe? Ndumva oya nyine myinshi ku rwego rwacu. Ubwo wari utangiye mu ma stage n'icyo, ariko ugiye kuyasoza, ugiye gutangira neza noneho kujya mu kazi, warambwiye ngo uburyo bwa transport burangura, nshaka kugura igare. Ntekereza Olivier ku igare, ibaze kuva muri za Remera ku igare ukagera mu mujyi kabiri ku munsi, mu gitondo nimugoroba. Can you imagine wambaye nk'ishati y'umweru, noneho uvuye mu gitondo mu rugo haje akantu k'akazuba, ukuntu ugera mu kazi umeze nawe urabyumva. Ndavuga ati: "Oya." Hamwe none se nta kundi kuntu wareba ikindi kintu ushaka kitari igare? Ngo hoya, ubushobozi bwanjye ntibyavamo. Kera waranyumvaga sha. Ndangije ndakubwira ati: "Ok." Njye numvaga twashaka ubundi buryo, ariko abaye ari igare nabyo nta kibazo, ariko tubonye ikindi kinyabiziga, ko ntabwo niyumvishaga ngo moto birakunda cyangwa icyo. Numva twari turi mu myaka mikeya, numvaga nyine no mu Rwanda zitahaba. Nakuriye mu gipangu kahise. Numvaga moto nyine zitahaba. Urambwira ati: "Ariko hari utumoto nabonye, ariko dushobora kuba duhendamo, ntawamenya." Urangije urambwira ati: "Ntabwo twabona amafaranga kuri iriya moto." Dusa nkaho tutabyumvikanye, ariko nanone nkambwira ati: "Nta kibazo warigura." Ariko numvaga byaba byiza turindiriyeho gato cyane, tukongera tukagura ku kamoto. Si byanze, tubwire uko byaje kugenda. Yawe ndabyibutse, wabyitwayemo neza pe. Urumva namuhaye igitekerezo cyo kugura igare, ariko we ntabwo yabishakaga, ariko yirinze kugaragaza ko igitekerezo cyanjye kitari cyiza. Gipfobeje. Ndabyibuka yarambwiye ati: "Nta kibazo warigura," ati: "ariko nizeye ko twagura na moto bigakunda." Anyereka ko hari indi possible solution ihari. Nubwo ariko nanone arambwira ati: "Go ahead kuri iyo idea ufite, nta kibazo." Kandi ikintu wankoreye se ugira ngo sinarigenzeho nka gatatu, ntabwo nayijyanye nka kabiri. Yarabiguze arabibica. Nayijyanye na kabiri. Ndibuka nza kukureba mvuye ku kazi, ndavuga ati njye kwemeza umwana na igare, urumva? Narababaye, oh my God. Ngezeho urababara, ndavuga ati: "Ah, ni ukubera icyo ababaye."